Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati: "Namubyaranye agahinda." Yabesi atakambira Imana ya Israheli ati: "Icyampa ukampa umugisha rwose, ukahagura imbago yanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze." Nuko Imana imuha ibyo yasabye. Amena. Mu by'ukuri uyu mugabo Yabesi yabaye mu buzima buteye ubwoba, bubi cyane, kuko nyina amutwite yari afite ibibazo byinshi, kandi amubyara yamubyaye afite agahinda kenshi. Simbizi ikintu cyari cyaramuteye agahinda, ariko ibintu bitubabaza kuri iyi si biba ari byinshi, biba ari byinshi cyane tugenda tunyuramo bihiga ubugingo bwacu. Ariko noneho ukagomeza ukabaho, ariko ukabaho ubabaye, waranyuze muri byinshi, ukabona umuntu agenda mu muhanda ntumenye ibyo ari byo. Ariko behind buri muntu hariho story, nyuma ya buri muntu hariho amateka, ashobora kuba ari mabi cyangwa ari meza, ariko buri muntu wese afite amateka. Uyu Jabesi rero amateka ye yari yaravutse mu gahinda kandi yitirirwa agahinda. Nuko aribwira ati: "Ngiye gusenga Imana kugira ngo ihindure amateka yanjye." Umuntu wari waravutse mu gahinda yari yifuza ko aba mu byishimo, kuko buri muntu wese yifuza ibyo atigeze kugira, buri muntu wese agira irari ry'ibyo atafite. Jabesi yari yifuzaga kubaho neza, Jabesi yifuzaga kugira ubuzima bwiza no kubaho yishimye, kuko yabaye mu gahinda iminsi ye yose. Maze abwira Imana ati: "Icyampa ukampa umugisha rwose, icyampa ukagura imbago zanjye, icyampa ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze." Kandi Imana imuha ibyo yasabye. Birashoboka ko urara urira, birashoboka ko ubabaye cyane, ariko ndakuzaniye inkuru nziza ko Imana ishobora guhindura amateka yawe. Imana yahinduye amateka ya Jabesi, ishobora guhindura amateka yawe. Icyo bigusaba wowe ni ukwizera gusa ko Imana irashoboye, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo bitubere uko twizeye. Ukwizera kwacu gushobora kuturemera ubuzima. Ni ukuvuga ngo haguruka usenge, ubwire Imana ibyo ushaka byose, kandi izabiguha. Ntutinye. Ubuzima bwacu bw'uyu munsi ntacyo bupfana na passé yacu, ntacyo bupfana na kahise kacu, ntacyo bupfana n'ababyeyi bacu icyo banyuzemo. Icyo wiyaturiyeho nicyo kibaho. Hamagara Imana uyisabe kuguhindurira amateka, kandi byose birashoboka. Ibigeragezo si karande, hari igihe Imana izakwibuka.